Twongeye kubasuhuza mwebwe mudukurikiye kuri Nyanza TV Show. Wowe ugeze kuri channel yacu ya Nyanza TV Show bwa mbere, urebe munsi ya video kuri subscribe kugira ngo video dushyizeho zijye zihita zikugeraho mu ba mbere. Uyu munsi twaje kubigisha uko wamenya gutwara moto yawe, ukayitwara neza nta kibazo. Ariko mbere yo kugira ngo wicare kuri moto utware, ntabwo biba bihagije, ahubwo hari ibyo ugomba kubanza kureba ukamenya ukuntu ubikoresha bigenda bigira ubikoresha kugira ngo ikinyabiziga cyawe gikore neza. Hano dufite moto TVS 75, moto mwese murayizi, abantu bakunda gukoresha mu gutwara abagenzi bakora.